Buri mugabo wese ku isi aho ava akagera afite abanzi be kandi bamuhiga, ndetse abo banzi ntabwo baturuka kure, ni abanzi be yiremeye. Yego rwose, buri mugabo wese hano ku isi afite abana yabyaranye n'amadayimoni. Amadayimoni ni ibiremwa by'umwijima bikunze kugaragara nijoro. Ntucikwe, banza ukande subscribe ubundi wumve ukuntu umuntu abyarana n'amadayimoni. Wagwan wagwan my people, my name is Mbe Black Denso. This is Gotinja TV show. Ya, ahangaha rero nk'uko bisanzwe, nk'uko nabibabwiye, aha tugiye kuzajya tuhakura inkuru tutasanga ahandi hantu hose ku isi. Bya bintu abantu batinye kuvuga, ibintu bazi banyura ku ruhande, nibyo tugiye kujya tubabwira. Rero mu mwijima buriya mu gihe cy'ijoro hakunze kugaragara ibiremwa by'umwijima, ibyo abantu bakunze kwita amadayimoni. Amadayimoni ni ibiremwa bigaragara nijoro. Rero umugabo wese kuri iyi si ngo afite abana yabyaranye n'amadayimoni, ndetse amadayimoni y'amakobwa niyo akunda kwibanguriza ku bantu kugira ngo abashe gukurura icyororo nyine yororoke kugira ngo abashe gukora akazi ka Satani. Noneho rero muri uko gukurura abagabo, amadayimoni aza nijoro mu ishusho y'umukobwa mwiza, akaza akajya mu buriri bw'umuhungu cyangwa se umugabo cyangwa umusore.